Mwami wakomeretse nitwe waziraga wahemu ucyo mwami ushinyagurirwa kerutaraza mwisi warufite ubwiza dore uko bagushyize muri abo bambuzi mpindukirira undebe mukiza w'ukuri n'impano y'imbabazi jya nkuboneraho Yesu waramfiriye ibyanjye wazize umpa amahoro masa kuko nkwiringira kandi imipfire yawe niyo yankijije impera kugushima mu kubaho kose imbabazi neza mucunguzi wanjye naho urupfu rwantera ntacya kunkuraho no mu ipfa ryanjye Yesu uzambe bugufi urupfu nirunsinda uzamara ubwoba kuko umubiri wanjye uzabora uveho nyamara nzakubona mu maso mukiza mukiza wanjye mfite ubwuzu n'ishimwe undebe inkovu zawe wagize ku bwanjye ume kunesha rero uko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu ume kunesha rero uko wanesheje hahirwa uzapfapfira muri wowe Yesu ume kunesha rero.